Aya basi, bimeze bite? Yo, ni ku gasobanuyefilms.com. Ngewe wumva banyita Namba Ono n'Ikimomo. Dutangiriye mu 1976, itariki 26 z'ukwezi kwa 11, n'umwaka dutangiriye mu filime. है प्यार सिर्फ किस्मत वालों Bavuga ko abanyamahirwe aribo babona urukundo. लोग वो प्यार पाने Ariko hari n'abantu bahungira urukundo kure, cyangwa se bagahunga igeno ryabo ry'urukundo. Tangiriye mu nyanja, umuraba wari mwinshi. Hari umugabo rero mu nyanja, umuraba. एक जंग है Iyi ni intambara और किस्मत yabaye hagati y'urukundo ndetse n'igeno, cyangwa se bya bintu bigomba kubaho utahindura, utabona ni ukukwepa. Bimeze bite? Iyi niyo filime tugiye kureba. Nakubwiye ngo wabonye filime nyinshi, muri ujye witondera agahinde nafashemo. Reka bagusubize inyuma amezi make mbere y'uko uriya mugabo tumubona mu mazi, umuraba ugiye kumwica. Dutangiriye hakuno filime y'umwaka, gafilime k'ubwenge ku gasobanuye filime. Nta nubwo nzongera kubabwira ngo mbazaniye filime nziza. Ibyo bintu maze imyaka mbivuga, mugasanga nibyo, mbivuga mugasanga nibyo. Ntabwo nzongera kubisubiramo. Nyo yakora, nzajya mbabwira nimero ahubwo mwakwishyuraho. Yo, tangira kuri bano baba bari gusingiza byaba imana byabo, bagira ibintu by'ibimana basenga. Mwibutsa kode wishyuraho ni 046653. Hano hari bya bintu bakora byo kureba mu kiganza cy'umuntu ukaba wamenya iby'ejo he hazaza. Twabyita nk'uburaguzi bw'inaha cyangwa se ubuhanuzi, ariko bano babita, ababikora babita ba palmist. Cyangwa se dutangiranye umugabano, cyangwa se bakabyita chiromancy. Umuntu akura mu kiganza, ni abantu nyine bareba iby'ejo hazaza cyane cyane. Icyo gihe baraguza bakoresheje inyenyeri zo mu kirere. Wibuke n'abanyabwenge bavugwa muri Bibiliya bagiye kumenya Yesu ahantu ari, ngo bagiye bayobowe n'inyenyeri, bakagenda babwira ati: "Ni hano, ni gutya na gutya." Inyenyeri kuva kera, abize amateka barabizi ko arizo bakoreshaga baragura. Abiriya bintu mujya mubona ngo by'amahoroscope, ngo aba bavutse igihe iki n'iki, iyo bari kubikora buriya akenshi bifashisha ibintu byo mu kirere cyane, kandi ugasanga byenda guhura neza cyane. Nibo dutangiranye mu bantu. Filime yanditswe na Radha Krishna Kumar, aba ari nawe uyiyobora, byose arabikora. Dutangira yitwa Veda Patasara, ni mu Buhinde. Hari abicaye hano. Namaste na mashikari. वहाँ है sir. Paramusa ari hehe? Ari hakurya iriya. Hari umusaza baje kureba. गुरुजी, आपसे मिलने कुछ वैज्ञानिक आए हैं। Hano hari abanyesiyansi baje kukureba. Rebe, baricara abanyesiyansi, rebe. Government एक नए space research Guverinoma igiye kutwubakira ikigo kizakorerwamo ubushakashatsi. हम आपसे एक Turagira ngo tubwire amatariki iyo nzu tuzayitahira. Uyu yaje kuraguza. ग्रहों पे हम advance research कर Kuva nitwe ba mbere tugiye gukora ubushakashatsi bwerekeranye n'imibumbe yo mu kirere. ये None gute uza kubaza umuntu nk'uyu nguyu ngo ni umuraguzi? Mohan ji. Kuki umuntu nkawe wize siyansi uza kubaza umuntu nk'uyu? Ubajije ikibazo cyiza. Ngwino hano. Wabonye ko abayobozi bajya kubaza: "Reka tiriya nyubako leta iri kubaka tuzayitaha ryari?" Bakaza kuraguza. Uyu yaramusuje, ni umunyesiyanse upinga bino bintu, uvuga ati: "Gute abanyesiyanse musigaye muza mu bintu nk'ibi by'abantu baragurisha, bagukora mu gikumwe bakamenya ibizakubaho n'ejo hawe hazaza n'ibiki byose?" Umusaza upinga. उससे अधिक Ndabona ufite Kahe. gukekakeka kurusha ukuri kubaza. Sir. Ndi umunyesiyanse. का होगी तभी तो। Njye mvuga ukuri, cyangwa se nshaka ukuri ari uko nabanje kugira ibintu byo gukekakeka. शंका है। Ngufitiye ikibazo rero nshaka kukubaza, wa munyesiyanse we. Urebe, uyu ni umunyesiyanse upinga bano bantu baragura ariko bakukoze mu kiganza, mbega bifashisha ibyo mu kirere. पूछिए जी। Ugiye kumfasha. आपको अरुंधति और वशिष्ठ Inyenyeri bita Arundati na Vasishita waba uyizi? Alcor and Mizar. Alcor na Mizar. They are twin stars. Izo ni inyenyeri ebyiri mu kirere z'impanga. के scientist मित्र Siyanse, खूब का आविष्कार abanyesiyansi mwavumbuye telescope mu kinyejana cya 16. लेकिन विवाह के समय Ariko mu bukwe bw'Abahindu, Vashishtha तारे देख twebwe izo nyenyeri mwabonye mu kinyejana cya 16, सभ्यता twari tumaze imyaka ibihumbi n'ibihumbi tuzereka abageni, tuzikoresha mu makwe. की सहायता Ese wambwira बता सकते हैं क्या? uburyo abakurambere bacu izo nyenyeri bazivumbuye kandi telescope itaraza? Telescope ni bya biboro bimeze nk'ibijomeri bireba mu kirere bikareba. akareba inyenyeri no mu isanzure. Slow. Itegeko rya Kepler आपके rocket science में बहुत murikoresha nka siyansi. मानते ही होंगे। Itegeko rya Kepler nyine, bya biporo ngo umubumbe, buri mibumbe yo ku isi uburyo yikaraga, igendera mu kirere, izuba riraho. Byangora kubibasobanurira, mwebwe mwumva nabi. Niryo ari kumubwira, ati niriya tegeko rya Kepler. के आविष्कारक Johannes Kepler warivumbuye. ने कहा है कि Yari umunyesiyansi, niwe bibasobanurira ibyo byose. शुरुआत ज्योतिष विज्ञान Kandi ibyo byose yakoze byari bishingiye kuri siyansi, twe twari dusanzwe tubizi biriya byose. जो समझ Siyansi ni ukugerageza gusobanukirwa ibintu utari uzi neza. से झुटलाना Siyansi ntabwo ari uguhakana ibisanzwe biriho. Ni nko kubwira uyu musaza ati icyo utazi urabaza, ntabwo ukirwanya. Siyansi si uguhakana ibiriho ngo ushake ibimenyetso bibirwanya, ahubwo ni ugusobanukirwa ibyo utazi. Iyo niyo siyansi ya nyayo. Wiza hano uje kudupfobya, baza tugusobanurira. Umugabo aramubwira ati biriya bintu by'inyenyeri mwe muvumbuye ejo bundi, twebwe twabikoreshaga mu mako y'Abahindi imyaka ibihumbi n'ibihumbi ishize. Umusaza yaricaye ariga. से हर साइंस की फील्ड में Ariko iteka hari umuntu uba uri umuhanga muri siyansi runaka. ज्योतिष विद्या की Ese hari inzobere ikurenze muri chiromancy? Ruciye. Yego, hari inzobere irenzeho. विश्व के सारे महान Buri muyobozi wo ku isi wese aba yifuza guhura n'uwo musore ngo amurahanurire. Great Vikramaditya Bamwita Vikram Aditya w'igitangaza, nicyo wamwigishije. Einstein of palmistry. Ariko ngiye mwita Einstein of palmistry, cyangwa se mwita Einstein w'ibi bintu dukora byo kuragura turebye mu kiganza cy'umuntu. Mama we, ko hari undi musore we ngo ni umuhanga cyane mu byerekeranye na chiromancy, cyangwa se bino bintu bya palmistry, ngo nyine abikora babita aba palmist. Ni umuhatari, dore ukuntu agenda arinzwe. We ngo abayobozi bose bo ku isi bajya kumubaza ati ese igihugu urabona kigana he? Ese imiyoborere yanjye izagenda neza? Abaraguzi n'abami ba kera, rega abayobozi n'abami ba kera bajyaga kuraguza. ठीक है ma'am. Arakwereka hano hari umuyobozi wahamagaye wa musore uragura. Ni umusore bari kutubwiraho, hari umuyobozi wigeze kumutumaho ukomeye w'umugore. Inde? Prabhas the Rebel. Prabhas namugaruye, mwibuke muri Salaar yagukiniye nyinshi, mwibuke muri Rebel yagukiniye, harya bazita ngo iki? Ni byinshi filime agira. Aza guhanurira umuyobozi we, ntago agukoraho, abanza agafata hariya loupe, akareba neza, zoominga yitonze, akareba ino mirongo ibiri mu kiganza, niyo bareba ubundi baguhanurira. Arabanza areba uno muyobozi. Umuyobozi hano aba yaje kubaza ati ese iyi miyoborere yanjye, iriya manda buriya bazongera bantore? Biri kugenda byanga. Nuko nyine aba yaje kuraguza. Ni umukecuru, aramurebera, amurebera ibintu bibaho. Wenda abashaka gusobanukirwa ibi bintu muzambwire tubikore kuri YouTube channel ya Chorok Entertainment, dusobanukirwe buno buraguzi bwo mu kiganza n'ubundi buraguzi bwagiye bubaho ku isi. Ndabatamu mwe mukore subscribe kuri Rock Entertainment gusa. Yarebye uno muyobozi nafata igihugu agatorwa, intambara izaba mu gihugu, imyigaragambyo izaba mu gihugu, umuriro uzaka mu gihugu. Kandi umuyobozi aba yaje kubaza intsinzi. Umusore abonye ko uyu muyobozi azateza intambara mu gihugu. देश के इतिहास में एक नया पन्ना लिखने वाला। Wa mugore, ugiye kwandika amateka atazibagirana muri iki gihugu cyacu. में emergency declare कर Ni wewe muntu uzatangaza ko igihugu gifite ibibazo bikomeye ku isi, ahandi igihugu kiba cyabaye ikibazo, ibintu byose bakabifunga bigahagarara, ubuzima bugahagarara. Ati muri gihe uzayobora iki gihugu cyacu cy'Ubuhinde, niwe uzatuma ubuzima buhagarara, ibintu byose bikanga. तभी आप Wagahungurize ibyo uri kuvuga. Mwita Vikramaditya, ibyo uri kuvuga urabizi? इस वक्त वो कहाँ है गुरु? None se uwo musore yagiye yahanuriye umuyobozi nabi. आपको पता भी है आप क्या Wa musore wa Ditya Vikram, ibyo uvuga urabizi? Ndabizi cyane. इस वक्त वो कहाँ? Uwo musore amaze guhanurira umuyobozi nabi se byamugendekeye bite? Twamenya ahantu ari? छोड़ के जा। Icyo gihe yahise ahunga Ubuhinde. Urahanurira umuyobozi nabi, yahise ahunga Ubuhinde. गुरु जी। Kubera iki? तो सिर्फ वही जानता है। Yavuye mu Buhinde, niwe wenyine uzi impamvu yaba yaratumye ava mu Buhinde. Umusore yagiye he? Dore nguyu. Akimara kuva mu Buhinde atangiye gucera urugendo, aragenda kuzengurukira isi. Uyu ni umusore ugukora mu kiganza cyangwa ukorera mu kiganza, akamenya iby'ejo hawe hazaza, ibyahahise, akamenya ubuzima bwawe bwose n'igihe uzapfira, amatariki arayakubwira. Umusore kuva icyo gihe yava mu Buhinde yatangiye kuzenguruka isi, ajya mu bihugu bya kure gutembera, agenda asaba amalifite. Ari igihe umuntu ahunga ibintu byose akabisiga inyuma, akamera nk'ugiye kwirebera isi gusa no kuryoherwa nayo. Umusore nibyo byabaye, yahunze isi, yavuye mu Buhinde. Ngo ntabwo bazi irengero rye n'impamvu yagiye. Impamvu turaza kuyimenya. Kimomo mpfa kuba nagafashemo gusa. Nkwibutsa, izi filime uzisanga ku gasobanuyefilms.com. Yagiye mu bihugu bya ba rugigana by'abazungu, yazengurutse isi pe. Ah, ni umuhehesi, dore iyo abonye abakobwa ariko se abakobwa iyo bamubonye baramukunda, bagenda umbwira umusore ko namukunze. Umukobwa amusiga bamusigiye numéro de téléphone, nawe akahita abikurikiranira hafi. Yo, reka dutangiye filime yacu. Iyi ni ya filime isohoka byibura rimwe mu myaka 100. Wahawe iki kirere n'Imana, rero ugomba kukigurukamo. Niko karirimbo. Umusore yazengurutse isi. Iyo bibaye ngombwa, ka United G na Gatayo. उड़ जा रे, उड़ जा रे, Yo. उड़ जा रे, Katurori. उड़ जा रे। Rebe, ari kumwe n'umukobwa bamaranye iminsi. What? Iki kundeba? I love you, Aditya. Ndagukunda, Aditya. Maze iminsi bari kumwe hanashya. Don't. Winkunda, winkunda. But I want to marry you. Njye ndashaka ko dukora maze n'ubukwe. Umusore ahita afata feri. Ibintu by'ubukwe iyo bijemo afata feri. Hey! Uko? I'm not a relationship type. Njye ntago ndi umusore ujya mu bintu by'urukundo, ndi wa musore ujya mu bintu byo I don't have a love line. Yewe, nta murongo w'urukundo ngira mu kiganza cyanjye. Ntabwo njya mu bintu by'imibano ngo dukundane tuzabane. Ah ah, bacaka umukobwa turyoshya, duteretana, dusohoke, hashye, birangire. Ibyo bintu by'amakwe. Yeah. Tuvuye kuri uriya musore, barakwereka hano hari abari hano harakonje muri gari ya moshi. Abasore bageze hano babona umukobwa uri kureba hanze. Yeah! Babonye umukobwa hano bikangamo kose mana. Yeah. Ibisore birarangaza. None se mwanshobora? Mva umukobwa mwambasha, iryo jambo yabajije. Yije akuraho agatambaro, bano bikangamo. Umukobwa bamwita Puja, Puja Heje. Abajugunyira agatambaro, babazaga nimba bamubasha kumukurura nyine ntagwe hasi. Bano barakuriye koko, rebe nimba bamubasha atabajabuka akagwa hasi. Barakurura, atangiye kumunanirwa, arakurura biranga. Bano baza kumufasha. Uyu mukobwa mwibuke mu gahinda bita Maharishi, yaragakinnye mukobwa, yeah. Abasore bagize ubwo mukobwa ameze nk'umusazi. Mahenjo Daro ari kumwe na Hirotike Roshani, yaragakinnye, barikanze. Coffee? Tujye gusangira agakawa kuko uri umusazi, ntabwo twe tujya tuvugana n'abasazi. Barikanze. Umukobwa umeze nk'umusazi witendeka kuri gari ya moshi. I'm fine. How Meze mute? Meze neza. Mwe mumeze mute? Muganga Prerana, turagukeneye muri general ward. Exhale, inhale, exhale, inhale. Hakuno no haho जी sir, सांस लीजिए। Ni kwa muganga. Inhale, exhale. Hano hari ikigali kwire, humeka neza, humeka usohora, humeka. ना इनको breathing problem नहीं है और हमने oxygen देने से मना किया। Uyu mugabo nta kibazo cyo guhumeka afite. A, sir. Hari, Ahubwo yafunze umwuka. Connect it fast. जल्दी लो, जल्दी लो, fast. So hold on. Ni umugabo rero ngo wafunze umwuka, udashaka guhumeka. Bari kumwita captain, arahumeka. So Rebe. Fine. Ameze neza. Oxygen क्यों चाहिए? Kuki uri gusaba oxygen kandi umeze neza? Ni ikibazo cye. मुझे यहाँ पे आके Maze iminsi 4 muri ibi bitaro byanyu. आप लोगों ने सारे test test Muhora mukora uduteste tw'amafuti twanyu. कोई treatment नहीं की। Kuki mutaratangira kumvura? कुछ problem नहीं है तो treat क्या? Ntabwo tukuvura kuko uri muzima, ntabwo urwaye, ni umugingo utarwaye. मतलब कोई problem नहीं। Uravuga iki ngo ntabwo urwaye? Umve. Heart beat X Umutima wanjye uri gutera cyane fast है। nka gari ya moshi iri kwiruka. इतना gas है। Inda yanjye yatumbye, irimo gaze. Atom bomb bomb पर। Kanya kari kose inda yanjye yaturika nka bombe. मेरी urine का colour क्या? Uzi nka ndi kunyara ukuntu zisa? Single. Zirasa umukara, umukara, umukara. Urgently मेरा operation करो। Nkeneye ko mumbaga. Mva ikigoryi nona. Called nosophobia. Urwaye nosophobia. Nosophobia मतलब आपको कोई disease Ni indwara isobanuye ko nta ndwara n'imwe urwaye, ariko uba wumva ushaka kurwara ibirwara byinshi. मेरा यकीन करो। Munyizere baganga, narwaye. बीमार हूँ। Njyewe ndarembye. पता चलेगा। Kandi vuba bidatinze mukomeze munsuzume indwara, muri buze kuyibona. Mva ikigoryi. लेने sir, don't worry. Iryo jambo riri kutubwira ngo ntitugire ikibazo, nitwe ubundi twemerewe kurikoresha abaganga tubwira umurwayi. नहीं। Get the reports. Yerekana raporo hano. मैं आपके सारे टेस्ट फिर से करवा रही हूँ। Ngiye kongera ngo nkusuzume bwa nyuma. इसमें कुछ नहीं मिला ना। Raporo nizigaragaza ko utarwaye, Jana. turakwirukana mu bitaro. Prerna. Prerna. Can I get any other flavour? Wampa indi flavor ya oxygen? Iyi ko nayirambi ibaza, ariko umuginga ngo oxygen igira indi flavor nitesha mutwe. Muri ibyo bitaro hari umuganga urimo w'umurakari ufite uburyo atambukamo. Yeah. Ageze hano, ni umuganga babona bakiruka. Yeah. कैसे sir? Idiot. Mwiriwe boss. Kigoryiwe. Prerna, see me in my office. Prerna, ngwino muri ofisi yanjye. चाचू। Uncle. मैंने तुमसे कहा था ना, कुछ दिनों के लिए। Nari nakubwiye ngo uba uvuye mu kazi, Meki. uba uruhutse igihe. Fever भी कम हो गया। Ntabwo ngifite umuriro, umeze neza, niyo mpamvu nagarutse mu kazi. Bwari mubwiye ngo abaruhutse umukobwa baretse akazi. ऐसे ही आएंगे, पहले आपके पास ही ले आऊंगी। Byemeze neza. Okay, bye चाचू। Yo, ibyo birabaye. Aunty. Tuvuye hano tugaragara aunty. Practice शुरू कर दिया। Kuki ubyuka uririmba kwera, usakurisha imiziki? Aditya. Aditya. क्या बुला के तेरे घर का वॉचमैन बना दिया और अब Wansize mu rugo iwanyu umeze nk'umuzamu. We wagiye kunezerwa uzenguruka isi ahantu hose. Ni umugabo uri kwiramata avuga ati: "Aditya, wansize hano umeze nk'umuzamu." Nakubwiye ngo uraza gusobanukirwa. Hano hari umugore ubyuka abyina. Biriya si ubukunguzi we? Yeah. Ewana. Aunty, aunty, दाल में धनिया कम है, रसम थोड़ा। Umva, uburyo utekamo hari akandi kantu k'akarongo uba ukwiye gushyiramo, hari ukuntu uba utabinogeje neza. Ni umusore uri hano. समझे? और अगली बार मेरी cooking Ujya urya ibiryo natetse, apana kuza ugira utugambo urenzaho umbwira ibyo ntakoze neza. ऐसा नहीं है aunty. Ntabwo ari icyo navugaga, birahagije. दोस्त घर आया है, जा। Uyu munsi mwene wanyu araza kugaruka. Aragaruka, aho ni sawa. साल हो चुके हैं मुझे यहाँ आकर। मैं यहाँ तेरा इंतजार करता रहा और फाइनली जब तू आया तो मुझे छोड़ के दुनिया घूमने चला गया। किस टाइप का बचपन का दोस्त है यार तू? Hano hari yaje kubyutsa, kumbe yahageze. Reba hano hari agatabo, yaza kureba mu gatabo. Skiing करनी थी, done. Nashakaga kugendera ku rubura, narabikoze. Nashaka gutwara taxi, narabikoze. Nashaka kurara ku muhanda, narabikoze. Kumbe uyu musore afite ukuntu agenda akazenguruka isi, akora ibintu byose yifuzaga gukora, akaza akabyandika mu gatabo, ibintu byose yakoze. Ati: "Nagendeye hejuru y'urubura, nasimbutse mu ndege, nateze taxi voiture." Diary में वो सारी बातें लिखता है जो इसके साथ होने। Uwo musore ubuzima bwe bwose anyuzemo bwandika muri agenda. इस बात से डरता है Aba afite ubwoba bw'uko कि अगर हम इसकी डायरी पढ़ी dushobora kuzasoma ibintu yandika muri agenda ye. सारे प्लान जान लेंगे। Niyo mpamvu rimwe na rimwe abyandika mu makode, tukazabisoma yarabirangije. Aunty का नाम भी लीजिए। Aunty, ariko uzamushyire muri gahunda y'ubutaha. Ibyo nibyo. Adventure करा लिया। Uzamutware mujye gutembera. Umusore avuye kuzenguruka isi agarutse hano. साथ घर पर ही रहना, हम्म? Oya, ikintu ngiye mbashaka ni uko utagenda, tugumana. तुम्हारा ध्यान dance practice पर नहीं, मुझ पे। Umye hano wajya undeba ukibagirwa gukora akazi ko gutoza abana. पूरी में तू पूरी दुनिया Noneho buri kumunga ngo ntoze abana, sorry. नहीं तो क्या, डांस फेस्टिवल में परफॉर्म करना इतनी छोटी बात नहीं है। पॉइंट है आंटी, दुनिया के सबसे बड़े डांस फेस्टिवल में परफॉर्म करना कोई Aunty, ugomba kwitoza. Ejo bundi ufite performance mu Bwongereza, ukabyinira imbere y'abantu. माँ Ni हूँ। akazi gakomeye. झूठ सच सब समझती हूँ। Umva, ndi mama wawe, nzi ikintu cya nyacyo n'ikitari icya nyacyo. पेट का बचपना तब खत्म होगा। Aditya Vikram ngo w'igitangaza, ngo niko wita. No शादी। Ubwo uzakora ubukwe ryari? Ati: "Nta bukwe nzakora, ibintu by'ubukwe mubireke." Niko umusore ikomeza avuga hano. Ibintu by'ubukwe ngo yarabyanze, ari muri ya gahunda ngo ya nta gikwe. Si abantu ko bakomeje kwanga amakwe. Barakwereka umusore yaje hano muri gari ya moshi. Iyi gari ya moshi irimo wa mukobwa twabonye witwa Parerina. Umusore ageze hano, uyu musore ni umwese twamubonye, niwe wivugira ngo nta bintu by'inkundo njyamo, nta n'igikwe, ngo aba yishakira umukobwa baba bari kumwe bareba ibyo ari byo. Ageze hano yabonye wa mukobwa. Uyu mukobwa ni umuganga twamubonye, kandi uyu mukobwa ni umusazi. Ikindi nacyo twabonye, umukobwa arebye abona ikigoryi cyarangaye. Umukobwa w'umusazi haraka. मुझे संभाल पाओगे? Wambasha ngwiki? Musore arumirwa. Mbabwira abantu ko bamuterura nyine bamukurura ku mugozi bakamushobora. Ii! Haraka, uyu mukobwa ni akaninja, ni agashinzi, kandi ni umuganga. Ndebera abaganga dusigaranye, amaninja yarinjiye aracengera agera no muri pédiatrie no mu bigo ndera. Amunagira agatambaro, umusore amukurure. Umukobwa yitendeka ku gatambaro, amurekuye gatoya gari ya moshi ahita imuca hejuru. Ukahita ureba ukuntu gari ya moshi ikora utuntu twayo. Umusore yarumiwe, abonye umukobwa w'umusazi, abonye umukobwa umeze nk'umusazi we. Gusa uyu musore nawe arangije afata hano umugozi awuzirika ku giti, ahita amuza imbere. Bivuze ngo uyu musore we ni umusazi inshuro 1000 kurusha uyu mukobwa. Ni abasazi babiri barahuye. Umukobwa ni umusazi witendeka kuriya kuri gari ya moshi, noneho we ibaze kwitendeka ari nawe utendetse uwo mukobwa ari we umufashe. Uyu musore ikigaragara ni umusazi kurusha uyu mukobwa. Baribonaniye, barihuriye. Umusore akaba n'umuhehesi ruharwa. Icyo nacyo turakizi. Ororororororo, orororororo, umva ikigoryi ko kiri kuvuga. Njye nta mwanya nata ndi kureba umukobwa kuri bwuzi, naba ndeba iki yewe? Aditya niko nitwa. Umukobwa yagize ubwoba, abonye ikigoryi kiri hano kimuri imbere, nawe yabonye umusazi umurenze. Arebye inyuma abona ipoto. Tabara ikigoryi! Ipoto ryari ribatwaye bombi. Umukobwa yabonye umusazi umurenzeho. Abantu bajyaga bamubona bakabona ni umusazi, none ahuye n'umusazi uvuye Indera direct wari duwaye. Umukobwa yagize ubwoba, mbega ikigoryi cy'igisazi! Gari ya moshi barakwereka yaparitse hakuno. Yeah. Rebe musore. Angelo! Uriya mukobwa ni marayika we. Bahuriye muri gari ya moshi. Devo morire per incontrarti! Umukobwa arakomeza arigenda. Ikigoryi niyo magambo umukobwa yavuze. Kiriya ni ikigoryi, bakireke. Yeah. Bahuriye muri gari ya moshi, bombi ni abasazi. Bimeze bite? Please, can you go fast? Umva, ihute ihute! Uriya mukobwa yinjiye muri iriya bisi, mukurikire. Abonye umukobwa yasaze ari kumukurikira. Umusore ni umwehesi n'ubundi yabonye abakobwa biruka inyuma. Yeah. Arakurikira, abonye umukobwa yasaze. Babyita ngo kubona ishitamba. Geze hano kigori we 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 we, manuka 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 manuka! Cosa stai facendo? Barakwereka umukobwa ari muri bisi y'abahungu, yari mu y'abakobwa, ariko warasaze wagwana. Amwandikirana, umubwira izina ryawe na mbwira izina ryawe. Ni umukobwa ariko ye. Umukobwa amwandikira hano. Kubera iki nkubwira izina ryanjye? Umusore nawe ahuhaho. Ndashaka kurikoresha nandika indirimbo. Ngarashaka gukoresha izina ryawe yandika indirimbo we. Urabizi? Ahagaze hano yongera musubize nuko bari gukominikana. Umusore buke nta rukundo agira, ni ubuhehesi buri kumukoresha gusa. Izina nzarikubwira ubutaha niduhura. Niyo magambo umukobwa yamubwiye yamwiriye. Nabo iyo babona ko wabashegeye barirya. Urebe none se tuzahura ubutaha ryari? Nyine tuzahura ryari? Abakobwa bitekerezaho. Umusore ngo ari gutereta nyine, buriya yataye n'urwo yari yambaye. Yandika ngo nimba muri abahura nyine muzahura, ubwo nimba mutari n'abahura ntimuzahura. Kamwiyemeyeho shaho. किस्मत में मिलना नहीं था। Babiri batagombaga guhura uwo munsi barahuye. इस मुलाकात से Ese guhura kw'aba babiri bizahindura igeno ryande? Cyangwa se bano babiri bari bamaze guhura batari batazagombaga guhura, ngo guhura kwabo byagombaga kuzahindura ibizaba ku wundi gute? Ukuntu umuntu aba yifitiye ubuzima bwe bw'ibizamubaho, yahura n'umuntu ugasanga byagombaga kuzamuho birahindutse. Hari igihe uhura n'umuntu akaguhindura ubuzima bukaba bwiza, agakwicira ubuzima nyine ukabimenya. Yeah. Twereke umukobwa ari hano को ही मिल avuye kugura amafi. जितनी Yaje hano ashushanya agatwe k'umuntu. कर लो Aho ahagurutse wa musore nawe nizo karitsiye yari arimo. Yo baby, zo bimeze bite? Sini fresh. Arebye hano abona hari umuntu ushushanyije agatwe, nawe afata ikara car arangije धोखा चल kagashushanya arakuzuza है कहाँ arimanukira. लबों पे नाम जो होगा उसे दिल ढूंढ ही लेगा Ata zino watuza akanwa kawe, शायद मौत umutima uzayashaka. खत्म होगा Urugendo rw'ibizatubaho ruzarangira umuntu abonye urukundo. उसे दिल ढूंढ ही लेगा लकीरों का सफर शायद Umusore yageze hano बेखत्म हो aba yisomera utuntu tw'udutabo gake gake. Mwe muri mu gusoma abakobwa n'amacupa murambabaza. Prerna ji, Madamu Prerina, ये फैन मेल नहीं है जो आप हर बॉक्स पे ऑटोग्राफ दिए जा रही हो। Kuki uri gusinya kuri ayo makarito kandi ataragiye ku bafana bawe? Nta bafana ugira. नहीं तो मेरा सारा क्रेडिट भगवान ले जाते हैं। अब medicine Urebe. Medicine है। थोड़ा सेल्फिश होना जरूरी है प्यारे मोहन। Ni gatonya buriya biba byiza gato kwikundamo. मेरा सारा क्रेडिट भगवान ले जाते हैं। Ntikunze. Medicine मैंने donate Imana yanyaka n'urukundo yarakampaye. होना चाहिए ना। Abantu bagomba kumenya ko ari njye wasinye na hano. प्रेरणा कहे। Thank you. धूप में छाँव में चलते हैं साथ Ciye hano abona ka gashushanyo yigeze gusiga ashushanyije umutwe, hari uwaje arakuzuza. दोनों Uyu nawe arangije yandika ati ariko wowe waje ukanyuzuriza igishushanyo witwa nde? से बरसात में Umusore nawe araza ashushanya akandi kantu रात में aragahuzahuza neza hariya akagwaho arigendera. Ian. तेरा Yeah. जो खुदा ने Uyu musore ngo yari umuhatari cyane, baba bari mu nzira ariko ntabwo bajya bapfa kubonana, जोर bakunze kuba bari mu gace kamwe. है कहाँ Yeah. Bombi ni abasazi, nicyo twabashije kumenya. उसे दिल ढूंढ Yeah. ही लेगा लग Ati izina uvuga सफर ukarisakurisha umunwa, मोहब्बत बेखत्म muri uyu mutima ukunze kurishaka. नाम जो होगा Dore ngaba aho bicaye ढूंढ ही bateranye umugongo, हीरों का ariko ntabwo babizi. शायद मोहब्बत बेखत्म होगा। Hakuno hari aho barebera filime. Katurore bimeze bite? Ndashaka kuzabereka filime kuriya mukazana modoka mugaparika nkabereka filime we. Tukareba agasobanuye. वो लिखा जिनके Aba ngaba bagomba kubona urukundo को ही मिल barugenewe, n'ubundi nibo barubona aho baruhungira. खेल ये नसीबों का कारवां Katorori. का चल पड़ा तो रुकता Kobwa arebye hano, yeah! पे नाम जो होगा Katorori. दिल ढूंढ Barakwereka andi bajya baza bagashushanya uko buri umwacu yaraza agashushanya ibintu byinshi, undi agashushanya. Byageze aho umwana amwandikira tariki: ejo saa 6 tuzahurire hano. जो Ejo saa 6 tuzahurire. ढूंढ Umukobwa ageze hano asanga bari gusiba, bari gutera irangi rishya. सफर Hari kuba handitseho ati: ejo saa 6 tuzahurire hano. Umuntu duhora twuzuza ibishushanyo, dushushanya shushanya, yeah. Bombi ni abasazi, nta n'umwe uri sérieux muri bo. Ibyo byo twabibonye. Barakwereka hari indege yaje hano. Ni igihugu cy'i Burayi turimo, turi i Roma. Wa musaza twiboneye Aditya yaje kureba Aditya master, niwe wamwigishije. प्रणाम गुरुजी। Muri aho Guruji, bamwita Guru. बेटी तुम कैसी हो? Umeze ute? ठीक है। Twe tumeze neza. Asuye umusore i Roma. कर रहा था। Umwana wanjye yaragukumbuye. आपके लिए अदरक वाली चाय बनाती। Ba wicaye nkuzanira icyayi unywe. गुरुजी Icyayi mu gihinde bacyita ngo cayi. मैं एयरपोर्ट से आपको लेने आ Kuki utari wambwiye kuri buzanire kuza ku kibuga cy'indege kugufata? फिर मुझसे बचने के लिए घर से ही लापता हो जाते। Rebe yicaza hano master, iyo yicaye weho wicara ku butaka, mujye mwubaha abantu bakuru. आज तुम्हारी माँ ने फिर से तुम्हारी शादी के बारे Mama wawe niyongera kubaza impamvu utarongora, कह दूंगा। nzamubwira ko ufite umukobwa wakunze muri iyi minsi. इतनी दूर ये कहने के लिए आए हो गुरुजी? Ni ibyo bikuzanye kumbwira koko, master? इतने सालों से यही पूछा करते थे ना? Umaze igihe umbaza ibintu, umaze imyaka myinshi nandika, sibyo? ये रहा मेरे 70 साल का Iki ni igitabo cy'imyaka 70 ya experience mfite maze nkora bino bintu से bya palmistry. Science. Palmistry ni siyanse ivuga kuri 99%. Bano bantu mbega ubuhanuzi bwabo bahanuye bw'iyo bakora ibyo mu kiganza buhura na 99%. Umwana arikanga. ये क्या? Mwigisha, ibi ni ibiki? लोग ज्योतिष विद्या को अंधविश्वास माना करते थे। Abantu bajyaga bavuga ngo bino bintu dukora byo kuragurisha inyenyeri bya palmistry ngo ni ubupfumu nyine budafite aho bushingiye bw'amafuti. ने सिखाया कि ज्योतिष विद्या Niwe wambwiye ko ibi bintu ari siyanse nyayo. और अब आप अपने ही None kuki utavuga ko ari 100%? ये 100% Nawe ukiyandikira 99%. Percent सही Urumva abantu ibintu byacu batazabisuzugura kuko bituzuye 100%? गलत होगा गुरु। Ibi ntabwo ari byo, wakavuze ko ari 100%. शायद 100% सही नहीं हो सकता आदित्य। Biragoye ko ikintu cyaba 100%. कुछ पहले से ही Ese Imana niba yarahanuye ibizatuho cyangwa yarabyanditse, शक्ति क्यों? kuki yaduhaye imbaraga zo gutekereza? हमें लगता है कि हम Ahubwo twe dutekereza ko tuba turi gutekereza imipangu mishya, हमारी सोच भी ariko iyo mipangu mishya twapanga n'ubundi ngo tuvuguruze iyo twari dusanganywe, n'ubundi nayo Imana iba yarayanditse. Twe tuba tuzi ko hari akantu dutekereje gashya, ariko n'ubundi niko biba bigomba kuzagenda. Imana yo yari ibizi, ntabwo ari ibintu bishya. के आगे अपना नाम नहीं ला Ntabwo izina ryanjye narihuza n'ibintu ntizera. Njye nizera ko ubuhanuzi bwanjye ari 100%. Ntabwo wambwira ko ari 99% ngo mbyemere. और अगली बार माँ ने शादी के बारे में पूछा, Mama wanjye niyongera kukubaza iby'impamvu ntarongora, जी मेरी किस्मत में uzamubwire ko ngewe mu igeno ryanjye Imana yangeneye hatarimo ubukwe, 100 kandi ibyo mbizi 100%. Ntabwo mbizi 99%, mbizi 100%. Ko umusore avuga ati: ngewe na rimwe nta geno ryo kuzakora ubukwe birimo. Umusore nguyu. India's richest man से मिलने जा रहा है। Ugiye guhura n'umugabo wa mbere w'umukire mu Buhinde wigengesere. Umusore ari i Roma, hari umukire wamutumyeho ngo amuragurire. Sir Vikramaditya आए। Vikram Aditya rero, ngo abayobozi abakire bose baba bifuza guhura nawe ngo abahanurire. Abakire umva bashaka kumenya ati: si imitungo yanjye ejo bimeze bite wagwana? Njye ntabwo mba nshaka kumenya ibintu bizamba hejuru, reka reka. Abapasiteri duhura bagashaka umuntu, ndababwira ati: mwe mubiretse nzihurira nabyo, nzi uburyo nzabimanaginga. Umukire bahuye hano e filime. Yitabye umukire, umukire aje guhanuza, aje kubaza uno musore ati: "Mpanurira sha, rebera mu gitabo ejo bimeze bite?" Banyita nandi bye, banyita Vikramaditya. Icara, icara musore, niko kazi akora, araza akakuragurira ukamuha amafaranga akacaho nawe ugacaho. Yicara, naje guhura n'umukire wa mbere mu Buhinde. मिलने आने के लिए Wakoze kwemera guhura nanjye. जी ने कहा इसलिए। Ndi hano kubera ko umwarimu wanjye yabinsabye, ntabwo ari uko ari we wabinsabye. Ibyo ba yashyize imbere ye, ibyo akoresha mu kazi, ngo ari hano kuko umwarimu we yabimusabye. Areba mu kiganza cy'uyu mukire, murebe, rebe nimba uno mukire ariko ko hari utuntu mbona. Arabanza aramureba, arebe ejo he hazaza, arebe n'ahahise, amenye ni muntu ki, byose amuragurire. Unakureba mu kiganza akamenya wagwana. Yamurebye mu gitabo amubona akiri umwana, ubuzima bwe aragenda arabubona bwose, ubuzima bwawe bwose. Uno mugabo iyo umuhaye ikiganza, bano bita aba palmist, barakureba bakunyujijemo ijisho, bamenya uri muntu ki. आपका सपना और आपका जज्बा आपके हाथों में दिखाई देता है। Indoto z'icyo wifuza kuba cyo nzibonye mu kiganza cyawe. Student politics में हिस्सा लेकर दो बार जीत गए हो आप। ये बात Wagiye wiyamamaza kenshi ngo ube umuyobozi w'ikigo wigagaho inshuro ebyiri kandi utsinda. घर में पसंद नहीं। Famille yawe bikayibabaza. Studies के लिए फॉरेन भेज दिया। Iwanyu bakohereje kwiga mu mahanga bagira ngo utazajya mu bintu bya politike, kuko babonaga wifuza kuba umuyobozi, ugira bagira ngo uve mu bintu bya politike. Politics Ariko na nyuma y'aho ugarukiye uvuye kwiga mu mahanga ukagaruka mu Buhinde, political family की लड़की से शादी की। Wakomeje kujya mu bintu bya politike. Ni nayo mpamvu washyingiranywe n'umukobwa wo mu banyepolitike, kugira ngo bizakorohere kwinjira muri politike ube umuyobozi. Wa mungu urarenze. का interest जरूर है। Impamvu ushaka kujya muri politike ndayizi, ariko politike ntabwo ari ahazaza hawe. Ahazaza hawe hari muri bizinesi, ubucuruzi. को take over करोगे। Kampani y'umuryango wanyu, ya famille yanyu, ni weho uzayiyobora. Umusore niko yamubwiye ati: "Ndi kubibona ukunda kujya muri politike, wikwitwa umuyobozi." Ati: "Ariko ahazaza hawe ntabwo hari muri politike." Ati: "We ndi kukubona ahazaza hawe hari mu bucuruzi, niyo mpamvu bizinesi z'iwanyu z'ubucuruzi niweho ugiye kuzazegukana uzisi." Of November. Itariki 20 z'ukwezi kwa 11, bizinesi z'iwanyu z'ubucuruzi niweho uzazisigarana. ये मेरा future नहीं है। By'ahazaza hanjye ntabwo ari mu bucuruzi. फिर से पढ़ो मेरा। Ongera undebere neza mu kindi kiganza. दूसरी बार पढ़ने Ntago njya ndeba mu kiganza cy'umuntu inshuro ebyiri, ubwo mba namaze kukunyuzamo ijisho, si ngombwa ngo nkurebemo kabiri. He! Kirarasuzuguwe, njye ndeba rimwe. जब से आपने इंडिया में emergency predict की थी। Wahanuriye umuyobozi w'Ubuhinde ko Ubuhinde buzahura n'intambara muri manda ye nyine, agateza ibibazo kuri manda ye. तब से India छोड़ Kubera icyo gihe wahise uhunga Ubuhinde. अनजान देशों में रह रहे हो। Uri kuba mu bihugu bitakuzi, bitazi uwo uriwe. सपना सच करने में मेरी Mfasha ngere ku nzozi zanjye, nzajye muri politike. और आपका भारत लौटने का सपना Nanjye nzagufasha Such kasi. wongere ugaruke mu Buhinde. Hano ari i Burayi. Nyakubahwa papa warahamagaye. Ababyeyi b'uyu mugabo ntabwo bajya bemera ko ajya muri politike, bamubwira ati: "Ngwino muri bizinesi z'umuryango." Papa. Vikramaditya आपसे Vikramaditya, wa muntu ureba ejo hazaza, ariko amuguye muvugana akubwire. Ikigabo kiramubwira ati: "Papa, mubwire ko ahazaza hanjye ari muri politike, areke kunjyana mu bintu by'ubucuruzi." Kirashana umukire uri kuguha telefone, umukire na telefone. आपके बेटे के politics में Umwana wawe nta hazaza afite muri politiki, icyo nakubwira. Ahita kupa. He! शुरुआत से लेकर अंत तक क्या होगा Ibintu byose bizaba mba mbizi पढ़ लिया मैंने। Guhera igihe navukiye kugeza igihe nzapfira. Rero nta mukire untera ubwoba. मुझे आपकी मदद की Nta bufasha bwawe na bumwe nkeneye. Muzehe yari ari kumubwira ngo nagufasha ukazagaruka mu Buhinde, yakabwira ati: "Nta bufasha bwawe nkeneye," kuko ubuzima bwanjye mba nimba hanurira abandi akareba ubuzima bwabo, nawe ubwe aba yarabubonye nyine, azi n'igihe azapfira n'igihe ibyo bintu byose aba abizi. Rero nta bufasha bw'umukire n'umwe akeneye. Umva, wabaye uretse kuko abakire rero umuhanurira ibintu bibi. Uyu wareba ahazaza akakubwira ibizaba, nta bushobozi afite bwo kukubwira ngo tuhahindure gutya na gutya, ngo tugere gutya. Oya, warakurebera akubwira ati: "Bizakubaho." Niba akigendera, umugabo ariruka, baramukurikira: "Garuka uhanurire boss ibintu bizima, garuka uhanurire boss ibintu bizima, garuka uhanurire boss ibintu bizima." Niyo mpamvu ngiye najya njya kureba bari abantu ngo bambwire ibintu bizambaho. Reka reka, ngiye duhurira muri duel, ku mugani wa cya kirara. Iyi ni muri duel. Njye n'ibizambaho duhurira muri ring, tugahanganira aho nyine. Ubwo nibwo tuba tugihura, hagashya hakagurumana, ubuzima bugahita bikomeza. Pana kuza kunkura umutima ngo ejo hazaza bizagenda uku, ejo hazaza uzabona ibifaranga, nkahita ntangira kwirara utwo nari mfite nkaba ndatuhekenye, mvuga nti n'ubundi nzayabona. Ugasanga urambwiye ati ukwezi gutaha urapfuye, ngatangira kubaho nihebye, ndetse nkazikubitanira n'urupfu tukahita tuhatwika do bikangamo. Ni umusore ufite utuntu akora ari hano do. Turiya tumaryeri wa hari ahantu badukorera habugenewe. Turiya tumaryeri ntabwo badukorera mu muhanda, umuhanda si umuharuro. Biriya bintu yari ari kugenda yikoresha akandakana kariya nk'uri mu ndege. Barakwereka tuvera tugaruke ku bitaro kwa muganga. Hari umuntu imodoka yagonze isi mwikaragira imufungiraho amaferi. Wa musore yahise aza kwa muganga, ibigoryi byamwirukankanye, imodoka iramugonga, yahise aza kwa muganga. Ni umusore udapanika, ibizamubaho byose aba abizi ngo kugeza igihe azapfira. Imodoka iramugonga, ntahamagara ambulance, akaza yigendera gake gake, akaza kwa muganga avirirana ibiraso. N'ubundi aba abizi ibizamubaho, ntaho yabihungira. Ii, niyo mpamvu ubona yitwara nk'umusazi we. Emergency. Muri urgence ni hehe? Hakurya n'abaganga barumiwe, kumbe bitarajemo n'ibyo wa mukobwa akoramo. Wa mukobwa wanze kumubwira izina barahuye. Aditya. Aditya arebye hano. Prerna niko witwa burya? Byagenze biti? Byagombaga kuzaba njye nawe tugahura. Yuzuye amaraso, ahita gwakawo, amaraso yasigaye ku gikuta cyo kwa muganga. Reba filime. Aditya कहाँ है? Aditya yari he? उसका फोन तक नहीं आया। Amaze iminsi 2 atampamagara. बताता, मुझे क्या बताएगा? Nawe ntakubwira aho yagiye, uri mama we yahambwira ati. Dore kwa muganga, uyu ni wonkere w'umukobwa ya jano, ni umuganga abantu bose batinya. Uyu mugabo ngo ni palmist, ba bantu basoma nyine abantu mu kiganza bakamenya ejo hazaza ko bujuje ku ifishi. Yabaye iki? Case है sir. Yakoze impanuka. इतने छोटे से एक्सीडेंट के लिए इतने सारे test? Ko mwamupimye cyane, ibizamini byinshi, kandi yakomeretse akantu gato? Prerna. Prerna! Umusore kangutse uhamagara Prerna, onkere we arikanga. चोट बहुत छोटी है लेकिन Oya, yari yakomeretse akantu gato, ariko yabuze amaraso menshi. तो प्रेरणा है sir. Prerna niwe wari uri kumuvura. ये एक्सीडेंट हुआ कैसे? Impanuka yabaye gute? प्रेरणा की वजह से Iyi mpanuka yambayeho ni ukubera Prerna. के सामने कूद कर Nashatse kwiyahura, nsimbuka imbere ya ambulance, ambulance irangonga kubera Prerna yari yanyimye urukundo. Umva kubishya, onkere w'umukobwa yarababaye. Ceceka wa kigoryi umuteje nyerezi. ये sir. Umva, mubwire Prerna ko ntabaho ntamufite, ndabinginze. Wibuke ntabwo gikunda Prerna. मुझसे आके मिले। Mubwire Prerna ahita nsanga muri office. Ibigoryi asigaye adutiza, wa kigoryi umuteje we kapiteni. तुम सच में प्रेरणा के लिए Koko wasimbutse imbere ya ambulance irakugonga kubera Prerna cyane? True sir. Arabeshya. प्रेरणा से कहना चाहिए था। None se nimba ukunda Prerna, si wari kubibwira Prerna aho kubibwira wonkere we? चाचू। Wonkere we. Ii, uriya mugabo bibwiye ni wonkere we. Ye, uyu we yarazi ko ari umuganga usanzwe bakorana. Yavayo ye. उसके बारे में क्या सोच रहे हो? Urakeka Prerna azagukunda? इतने लोगों ने propose किया पर Gusa abantu bamaze guporopoza Prerna ngo babane nawe abangira. यार शादी। Uriya mukobwa ntabwo akunda ibintu by'inkundo n'ubukwe. Yewe, niwe wanjye, uwo niwe mukobwa nari ntegereje dutekereza kimwe, udashaka ibintu by'amakwe n'urukundo. तुम्हारा head scan. Urabizi, dukwiye kugusikana mu mutwe, menya uri n'umusazi. Nanjye mwansiganinze si kiba gishaka ko bakivura kandi ari kizima. Uyu musore arishimye, yumvishe ko Prerna nawe adakunda ibintu by'amakwe. Prerna yaragarutse, bamuteje. तुम्हारा Ufite ikihe kibazo? मेरे लिए जान दोगे? Ngo urashaka kumfira? मरने का बहुत शौक। Sawa, pfa, ipfa, ipfa. मर के दिखाओ। Ipfa nkurebe uri gupfa. मैं तुम्हें चाहता हूँ, मरने जितना नहीं ना। Ndagukunda, ariko ntabwo ngukunda bihagije ku buryo nakwiyica cyangwa nagupfira. Byari blague, ibintu byo kuvuga ngo nagupfira, blague. मरना तुम्हें joke लगता Urupfu uba wumva ari blague, ari imikino? है? तुम्हें मौत का मतलब भी Ese ubundi uzi igisobanuro cy'urupfu? Umukobwa aramuhindukana. पता है? यहाँ पे कितने लोग जी Uzi abantu muri ibi bitaro baba bari kurwana n'urupfu ngo barebe ko babaho, urazana urupfu nk'imikino kwa muganga? Babaze. समझ में आएगा मौत का मतलब क्या है। Bano barwayi barembye nibo bakubwira ubusobanuro bw'urupfu. Border. Oya, nanjye ntinya urupfu, nanjye ndarutinya. वजह से Buri munsi Meru. mfata iminota 2 ya buri munsi yo kwitoza urupfu, ukuntu nzapfa. Ngo iki? What? Yeah. Wait, wait. Umva, reka mbikwereke. Buri munsi nitoza iminota 2 ukuntu nzapfa, kubera ko nanjye ntinya urupfu. Umusore araryama hano, ngiye gupfa urebe. Ngo buri munsi afata iminota 2 yo kwitoza ukuntu azapfa, kugira ngo abe abyimenyereza nyine, atangira gukina. Ibintu by'imikino mu barwayi barembye. Yana, ndi kwitoza gupfa, ndi kwitoza gupfa. Ni ikigoryi, ari mu mikino kwa muganga mu bantu barembye bifuza kuba bimereye neza. Barumiye kiriya kigoryi ra, uriya ntarwaye mu mutwe. Uzi ko apfuye? Aragagaye, aragagaye. Aditya we! Aditya! Aditya aragagaye. उठो आदित्य! Aditya, urapfuye! Aditya! Aditya! You're my enemy. Uri umwanzi wanjye, urabe. Captain. Fata icupa, kapiteni. खुशी से मरा था। Nari ndi kwipfira mu mahoro, none urankanguye, ungaruye ubuzima. Ongera unyice, ongera unyice, ni wowe ungaruye ubuzima. Nkora iki se? Cyangwa mwese mbice? Abarwayi barumirwa. I love that. Njye nkunda gupfa. Shoot him! Murasa! Aramurasiye, ahita apfa. Umusaza uri hano, bazanye imikino, umwuka urahera, umwuka uramuherana. Bari gukinira mu barwayi, wabona ari ibintu bya pressure bizamutse. Turashize. Kora hano, umusaza arapfuye, umusaza arapfuye. Sir? Nyakubahwa, nyakubahwa, muzehe, muzehe araseka. I am practicing. Nanjye nari ndi kwitoza gupfa. Umukobwa yarababaye. Eba, iki kigo gitangiye kurarura abarwayi mu bitaro, kibigize burage. Hey, hari igihe umuntu agusanga mu kazi kawe akabigira imikino. Of the Romeo and Juliet play. Tugiye kumva umukino wa Romeo na Juliet kuri radiyo, uko umwe yaje gupfira undi. Ni umukobwa araza arabizimya ngo yanga urukundo. Death practice करने वाला। Ikigoryi kiza kwa muganga kiri kwitoza gupfa, urupfu kikarugira imikino. Umukobwa ari kwisokoza, nta mukobwa parerina, ariko afite hano igisokozo nanjye. Ariko wakwitoza gupfa nkibaga. Buriya naje gusanga nta muntu n'umwe ku isi uri sérieux. Abantu bose iyo biherereye ntabwo baba bari sérieux. Happy dagger. Cyuma. Is our sheath. Ugomba kunyica. My love. And let me die. Urukundo rwanjye rurangiriye, hareka mfe. Bariyishe ngo arapfuye, arapfuye, ariyishe. Prerna. Prerina, ababyeyi bavayo. Prerina, eh? ये क्या हो रहा? Urakora ibiki? Death practice, Nona. Ndi kwitoza gupfa, nyogoko. Umva ikigoryi, kwitoza gupfa. इसे ये बेकार की बात की। Wanzerereze, nongera kuzana ubugoryi hano nzagukubita. Byuka. Umukobwa nawe bamugize umuntu utari sérieux. सच में। मैं मजाक कर रही थी। Mama, nari ndi mu mikino, nari mu mikino. Wait, Joe. Urupfu ni imikino? Mbabarire nyogoko, mbabarire. Uyu musore bahuye yatangiye kubashyiramo ibintu by'amafuti by'ubugoryi, bari kwitoza gupfa. Katururi, bimeze bite? Yeah. Katururi. Umukobwa arebye abona umusore ni ibogari, afite ukuntu asa nka Rocky mu kuntu, ariko ngiye mba mbarenzeho bariya. Umukobwa yatangiye kuroba. Yeah. Rebe, umukobwa yizira hano ni mu bitaro, akubitana n'umusore. क्या मुझे ढूंढ रही हो? Wari uri kunshaka mu mbebe? पागल मत बनो, बहुत patience. Rekera ubugoryi hano hantu, ntabwo ubona ko hari abarwayi benshi? Do. Yeah. Bano bareba. अब कोई नहीं है, बोलो। Ubu Ubu noneho nta muntu uri kutureba. Bimeze bite mo bébé? Ukeka kuri Romeo? Oya. से प्यार के लिए जा Romeo yapfuye kubera urukundo. उस type का Njye ntabwo meze nka kiriya kigoryi gipfa kubera urukundo. मैं Juliet हूँ। Njye rero meze nka Juliet. प्यार करोगे तो जरूर मरोगे। Nuramuka unkunze bizarangira upfuye, niko umukobwa yamubwiye. मेरे हाथों में love line ही नहीं है। Njyewe nta mirongo y'urukundo ngira mu kiganza cyanjye. Want. Njyewe icyo mba nkeneye ku mukobwa ni uko Flirtation. duhehetanaho. वो सब करते हैं जो प्यार Mbega iyo umukobwa, ikintu njye mba mushakaho, bashaka ko mba ndi kumwe n'umukobwa ariko tukajya dukorana nk'iby'abakundana bya nyabyo bakora. प्यार के अलावा Icyo twirinda ni ugukundana bya nyabyo gusa, tukajya nyine dukora ibindi byose by'abakundana. कुछ दिन रहने वाला हूँ। Njyewe urabona nsigaje iminsi mike inaha. बताना चाहता हूँ। Igihe gito nsigaje ndashaka kukimarana nawe, ariko nimba utabishaka कभी नहीं दिखाऊंगा। ntabwo nzongera guhura nawe. अगर हाँ है Ariko unyemereye iminsi mike nsigaje inaha 10 twayimarana. Ejo saa 4 uzambwire duhure. बार इंतजार। Ejo saa 4 nzaba ngutegereje. मैं नहीं आई तो तुम मुझसे कभी नहीं मिलोगे। Bivuze ngo nintaza ntabwo uzongera kuza kundeba. और अगर मैं आ गई तो क्या करो? None se ejo ninza kukureba uzankoresha iki? Azashya. किस करूंगा। Nuza kundeba nzagusoma. Umukobwa arumirwa. Ye, yarumiwe umusore avuga ati ngewe nta bintu by'inkundo njya njyamo, abarwayi ab'imitima bahise bapfa. Ejo saa 4 nzaza kukureba. Ati ngewe mba nkeneye umukobwa tuba turi kumwe tugakora nk'iby'abakundana bakora ariko tudakundana. Mwicare mwige kandi mujye mukuramo amasomo mazima mazima. Hospital में हमारे Uriya musore yatinyutse arakubwira ngo azagusoma किस मांगने की imbere y'abarwayi wirirwa uvura, ni agasuzuguro. Ariko uriya musore ni bogari, nta nubwo ari umuntu mubi. Dirty fellow. Araciriritse. क्या है? Akeka ko ari igiki ku buryo yambwira ngo azansoma? Ikigoryi cy'insoma. Flirtationship करेगा। Ngarashanga uko duteretana ariko bidafite icyerekezo nyine, byo guhehetana nyine, byo guteshanya igihe. भर तक उसका चेहरा Njyewe uriya musore ntabwo nzongera guhura nawe muri ubu buzima. Niko ubwo umukobwa yarahiye, umukobwa niko yarahiye. Kwereka hakurya hari gari ya moshi, hari umukobwa yavuye muri gari ya moshi, yari yateze gari ya moshi. Hari imiti bagenda batanga hirya no hino, bagenda batanga imiti, yeah. Arebye hakurya abona umusore ari kuri moto. Arebye umusore abona umusore yicaye kuri moto mu mvura. Abandi baforomokazi bahageze babona umusore yicaye. बारिश में 300 kilometre. Uriya musore yagenze ibirometero 300 mu mvura. Yesu Kirisitu we, aje kukureba. Umukobwa yahise yumva agiye mu rukundo. क्या कर? Kurere urakora ibiki? Please मत जाओ Prem. Wijya kureba iriya nzererezi y'umuhungu yavuze ngo izagusoma. Nujya kumureba azagusoma. Haraka uzi ko bya bintu umenya byicwa no kutavuga ikibagenza, murasa ku ntego mugaca hirya y'imbo. Bombi ngo ntabwo bashaka ibintu byo gukundana cyangwa ibintu by'ubukwe, ibyo bintu ngo bararerejike kuri byo. Yeah. Umukobwa yagukiniye twinshi, Mahenjo Daro yari akarimo siko gusa. आशिकी आ गई। Eh. Puja. घर तक लेकर आई हो तो No, good night. Siko ushaka kunjyana iwanyu se? Oya, ijoro ryiza. Saravaye non bébé. कितने kisses हुए? Uyu munsi twasomanye inshuro zingahe? 97. 100 मेरा lucky number है। 100 ni umubare w'amahirwe. के लिए तैयार है? घर में मैं अच्छी बच्ची। Mu rugo mba ndi umwana mwiza witonda, baranzi. मैंने हमें किसी किसी Papa na mama badufashe dusomana तो मुझे घर से बाहर निकाल देंगे। bahita banyirukana mu rugo. इससे पहले कि मैं तुम्हारी बातों में आ जाऊं जहाँ Va hano ugende, utugambo twawe tutaza kundarura. Kumva ibyo bari kuvuga, bari mu nzu bari kubumva. A Prerna. Prerna. किस करो, क्रिकेट खेलो, जो करना हो करो। Ntabwo biturane, mushaka gukomeza gusomana mureke gukomeza gufata kuri mikoro, amajwi yanyu ari kugera mu nzu. Umukobwa amajwi mu rugo bamwumvaga ari kuvuga ngo ngiye mu rugo mba nigize akana keza, ngo hanze byarangiza nkatwika. Kumva amajwi yose mu rugo babumvaga. बेहोश हो रहे। Abantu hano baraza kugwa igihumure nibakomeza kumva ibigambo byayo. खेल रहे थे, 97 में ही आउट हो गए। माँ। मामा, what? Ati Ati bari abana ntarebe nimba basomanye inshuro 97, ubwo yari inshuro ya 97 basohokanye, ubwo buri munsi bagiye basomana rimwe, kumbe basomanye inshuro 97 umunsi umwe. Bye. Umukobwa yarumiye iwabo, bumvisha ibye. Murumuna wavuye kumurya akara. Iraga. We. लड़का से Uwo musore ni bogari, umva nyirakuru. Umwana mujye mureka asomane, umva ba nyirakuru nabo bashyigikira amafuti. Ni bogari, dore mama na papa barenda kwica umuntu hano, ibiryo ntabwo biri kumanuka. Bazi kwibyarira umwana abaginga ngo bakaza basomasoma. बताओ। Bo gasoma impyisi. Oya, yari hano uyu musore yateje umukobwa iwabo umukobwa bamenye ko uyu musore लेकिन umusore nawe ari iwabo hano ari kurya, mama ari kubatekera. Uteka neza rwose, ndacyari kurya, we bitwara telefone. होता है। Shut up, Puneet. Hello. Alo. ये विक्रमादित्य का घर है। Aha ni kwa ba Vikramaditya. Umukobwa nawe yaravuze ati umusore yarayanteje mu rugo avuga ngo twasomanye, nawe ahita ahamagara iwabo w'umusore. Hano ni iwabo wa Ditya. Amabizu menshi, amabizu menshi. उसे कहो सेंचुरी मुबारक हो। Umubwire ngo bizu 100 ziruzuye, muhaye izindi. का फोन था। Wa mukobwa arongera ahamagaye. उसने तीन किसेस देखकर ये Ampaye utubizu dutatu. Century complete. Arambwira ngo bizu 100 murazujuje musomana weho nawe. कोई wrong number. Oya, ni umuntu wibeshye nimero wose, ndamuzi. Agakoba karara agasozi, umukobwa yagateje iwabo nabo kari kwihorera bati nanjye mama wamenye ko ujya usomana. Kandi buriya bari abana tuba dufite mu rugo bano turi kurebana ino filime nk'ababyeyi. पहले हम लौट Buriya nubwo tuba twabihoreye bazi ko tutazi ibintu birirwa bakora. कौन है ये wrong number? Babyeyi muhindukire murebe utwo tuninja tubari iruhande twirirwa dusomana imihanda tubwiyama ntibwumve. लड़की को 15 दिन से मिल रहा है। Umaze iminsi 15 uhura n'umukobwa umwe. इसमें some love story. Uzi ko utangiye kujya mu bintu by'inkuru z'urukundo se? Tuvuye hakurya iriya twigarukira kuri no kwereka rigare moshi iri hano. Umusore avayo muri gari ya moshi. Hano hari umusaza wamwitegereje. Surprise कैसे लगा? Surprise nohereje iwanyu wayikunze? Kuki ukomeza kunsebya mu rugo? Wese ntiwansebeje mu rugo ngo twarasomanye, nanjye nagombaga kwishyura. Ni abasazi. So tell me, what did your mom say? Wa musaza yahise aza hano n'akana k'agakobwa bari kumwe kwicara iruhande rw'uyu musore, yakomeje kumwitegereza. Excuse me, sir. Babarira gato nyakubahwa. Vikramaditya हो? Niho bita Vikram Aditya ari kumwe n'umukobwa. Oya, ntabwo ari njye. Ko yihakana izina ryawe? Uyu mugabo se umurimo ideni kuri kwihakana izina ryawe? Zibaceceka. ये वो विक्रमादित्य नहीं है जो Ndakeka uyu ntabwo ari Vikram Aditya ukeka. Famous palmist Vikram. Uyu turi kumwe ngo ajya abeshya abantu, ngo asoma mu biganza, ngo akamenya ejo hazaza, niko ajya abeshya. में कौन नहीं? Nari mbizi, uyu nta muntu utamuzi. इन्हें समय से Uyu mugabo ngo areba ejo hazaza akamenya ibyawe. Nostradamus. Uyu ni Nostradamus wo mu Buhindi, Nostradamus w'Ubuhindi. Sir, आपके बारे में बहुत Nakumvisheho ibigwi byinshi wa musore we. लेकिन कभी सोचा नहीं था कि आप Ariko ntabwo nari nzi ko tuzahura. Umukobwa arumva ajya mva n'umusore abeshya ngo areba mu biganza by'abantu akamenya ejo hazaza. एक छोटी सी Hari akantu gato nshaka kugusaba wa mugabo. बेटी तारा। Uyu ni umukobwa wanjye Tara. उसका बहुत शौक Akunda siporo. Archer बनना चाहती है। Arashaka kuzaba abantu barashisha imyambi nyine. Hari abantu baba barasa imyambi bakazabijya bakaba ba mbere ku isi, bakajya barya amafaranga menshi, bajya muri izo siporo. आपको क्या लगता Ndebera mu kiganza cy'uyu mwana wanjye umbwire ejo hazaza he. सच बोलने से surprise miss हो जाएगा, बुरा कहूंगा तो Ninkubwira ibyo ushaka kumva we nka papa biri bukunezeze, nimvuga ibyo umwana adashaka kumva bihabanye n'indoto ze zo kuta wenda ashaka kutazaba icyo yifuza kuba cyo, biraza kumubabaza. Kuki ushaka kumenya ibintu utahindura muze? Kumenya ejo hazaza hawe n'ubundi ntabwo wabihindura. आपने मेरे दोस्त की जिंदगी बदल दी। Wahinduye ubuzima bw'inshuti yanjye. वाला था। Inshuti yanjye yari igiye kwiyahura. उसका future bright. Urangije urebye mu kiganza cy'umubwira ukuntu afite ejo hazaza heza, ubuzima bwe buzaba bwiza. Take today. Icyo gihe uwo munsi Bi आपने कहा। kwiyahura yarabiretse. Uyu munsi ni ba bandi bashushanya nawe umwari architect wambaye cyane. Nama. Ibintu byose wamubwiye byabaye ukuri papa. चांद पे पहुंच चुकी। Abantu batangiye kugera ku kwezi. मेरा future मेरी Ese bino bintu bya palmistry urabyizera koko byo gusoma mu kiganza papa? Ntabwo ari byo, ni ibikabyo. Chup raho. Umukobwa araseka, nibyo. Muhe ikiganza, uriya ni icyamamara, kurebere, murebere, murebere. Umusore ava hano arebe mu kiganza cy'umukobwa, arebe ejo hazaza h'umukobwa hameze hate. Umukobwa arareba, uyu musore untereta si umwesikoro, si babasikama. Umusore we ngo areba ahazaza, we ngo areba ejo hazaza akamenya wagwana. Bose bavayo. Ngo arebe ejo hazaza. Umusore yarebye mu kiganza cy'umukobwa yikangamo. Nta mu kiganza cy'umukobwa n'abazungu barareba. Niba abantu bahanurisha ikiganza babaho. Sportsman है। Uyu mwana siporo ntabwo iri mu bintu bizamugirira akamaro. Success मिलेगी। Nakomeze yige amashuri niyo azamugirira akamaro akamukiza. Nta mahirwe afite muri siporo. Umukobwa yarababaye. मैंने लिखा ही नहीं उसे आप Nanjye sindahitamo icyo nzakora ejo hazaza, rero ntacyo bimbwiye. Sir, I very sorry. Mbabarire. बच्ची है वो। Aracyari umwana, niyo mpamvu baba bapingapinga batazi kumenya. Umva, natwe duhanurire. Ese ejo hazaza nzagafata? None se banke kindi bubi ari amafaranga yayo nzayishyura? None se ko mbona amaze gusaza nzicwa n'iki? Nibyarubaga impande. Yarebye mu biganza by'abantu bose bari hano, ntabwo byose wahita ubirebera kimwe, ni benshi. Urabizi, ndaviramo hano, nzabahanurira ubutaha niduhura. Fata umukobwa bacaho. Yeah. मुझे नहीं पता था कि दुनिया में Ntabwo njye nari nzi ko abantu ari abasazi we. Uzi ko gutuburira abantu byoroshye? Buriya nanjye ngiye nkavuga ngo nsoma mu kiganza cy'abantu ngo ndebe ejo hazaza, babyemera. Uzi ko batetse imitwe bakemera we? Uzi ko abantu ari injiji we? Umusore yageze hano atangira gutekereza. Rebe, umusore yageze hano atangira gutekereza. Rebe filime, rebe, atangira gukurura neza, aramedita, areba abantu bose yarebeye mu kiganza, abantu bose yarebeye mu kiganza bucaca mu gace bose, yongera kubakurura neza. Reba ino gari ya moshi igiye, arareba, reba filime. क्या हुआ? Bigenze biti? Aditya. Aditya. उन सबकी life लेना अधूरी Bari abantu bose narebaga mu biganza byabo nkabona bituzuye, kandi bose bari bari kumwe, bari ahantu hamwe. None train का accident. bisobanuye ko iriya gari ya moshi igiye gukora impanuka. Niyo magambo yavuze, ahita yirukanka na gari ya moshi, ngo ino gari ya moshi igiye gukora impanuka. Bimeze biti? Hey! Arabibona gari ya moshi ari kugana. Bariya bantu ngo yabarebaga mu biganza imirongo yabo kugira ngo asome ejo hazaza habo, akabona ntabwo biri kuzura neza ngo abone ejo hazaza habo neza, agira ngo ni uko bari mu kavuyo. None arabikuruye neza ngo bariya abantu bose bagiye gukora impanuka. Katururi yaje yirukanka arebe ko yatabara. Katururi ari mu mashyamba hamwe ba Dumba bari gukata ibiti. Ngeze hano Dumba akata igiti, umusore ca munsi y'igiti. Katururi shaka gutabara bano bantu bari muri gari ya moshi, arabibonye ko bashobora kuba. Umusore yaraje hano akurura umugozi, gari ya moshi iri mu nzira. Arangije agufatira ingiga y'igiti ba Dumba bari bamaze gukata kizompara, agwisha igiti mu muhanda. Byibura biratuma gari ya moshi ihagarara, irahagarara idakoze impanuka. Gari ya moshi yatangiye kugabanya umuvuduko. Kumbe gari ya moshi yayifatiye indi nzira, ntabwo ari hano yagombaga guca. Gari ya moshi wayirukankana gute none ukayifata? Bisobanuye ko nimba ibyo uno musore yerekwa kuko ari byo, ino gari ya moshi igiye gukora impanuka. Ibyo byarabaye, bwarije buracya. Gari ya moshi yagurutse i Roma uyu munsi saa 4 z'amanywa yahuye n'impanuka, yari itwaye abantu benshi, abagera mu 100 bapfuye, abakomeretse ni benshi na n'uyu munsi. Mukobwa yarabibonye arikanga. Hey! Mukobwa yarabibonye arikanga. Abagera kuri 20 nibo bamaze kurokoka muri kano kanya, abarenga 100 bapfuye. Arebye muri gari ya moshi abona harimo wa musaza ejo bari kumwe, arumirwa. We should have more news about this. Andi makuru turaza kubamenyesha. Abona na ka kana k'agakobwa kari muri gari ya moshi bahanuriye ko karokotse. Mukobwa yarikanze, amenye ko wa musore uri kumutereta yibutse amubwira ngo uyu musore azi kureba ejo hazaza akamenya ikizaba. Uyu ni Nostradamus w'Ubuhinde. Umukobwa yahise amenya ko wa musore w'ikigoryi bateretana w'umusazi burya afite impano yo kumenya iby'ejo hazaza. ये लो। Akira, akira. Aditi yameze ate? Aditi yameze ate? उसके बारे में क्यों पूछ रहे हो चाचू? Kuki uri kumbaza ibye? जो कुछ भी कहता हूँ तुम्हारी भलाई के लिए कहता Urabizi wa mukobwa, yenda kuzirikana ku mutima. हूँ। अगर ये मानती हो तो आदित्य से दूर रहो। Nimba wizera ibyawe, अच्छा। uriya musore mugume kure kubw'ineza yawe. समझी नहीं चाचू। Icyo uvuga ntabwo nyumva, uncle. You are in love, Prerna. Biri kugaragara ko uriya musore uri kumukunda, Prerna. Icyayi kiranamutwika, aba ari kwitekerereza umusore ngo biragaragara ko uriya musore uri kumukunda. कुछ समझ नहीं पा रही हो। Impamvu utari kubyumva सोचना मुश्किल हो गया है तुम्हारे। ni uko utari gushyira mu gaciro. Kuko Kuko uri mu rukundo. Iyo abantu ngo bari mu rukundo ntabwo bashyira mu gaciro, niyo mpamvu ngwirinda. क्या उसे तुम्हारे बारे में पता है? Ese uriya musore azi condition urimo? Wumve. किसी के नजदीक होकर भी हमेशा Condition urimo दूर ही रहोगी प्रेरणा। ntabwo ikwemerera kugira umuntu n'umwe mukundana. Ni condition igusaba ko uzahora kure y'abantu bagukunda. Weho nta rukundo uzigera ubona, icyo uzabona ni uburibwe gusa. Uriya musore rero wikwirirwa ushaka kujya nawe mu bintu by'inkundo, kuko ntabwo bizashoboka. किनारे से Prerna, पूरा twageze kure y'inkombe. है, जल्दी बताओ। Ngaho mbwira icyo washaka kumbwira umusore. किस्मत को हम बदल Ese birashoboka ko umuntu yahindura igeno rye cyangwa ibizamubaho? बदल सकते। Ntabwo bishoboka Prerna, ntabwo bishoboka. उस दिन emotional होकर train के पीछे दौड़ा। Wa munsi nagize amarangamutima menshi, nshaka guhagarika iriya gari ya moshi biranga. Nanjye ndebera. में क्या है? Ese njyewe ejo hazaza hanjye hameze hate? जो नहीं लिखा है। Urebere chérie, nshobora kubona n'ibyo utashaka kumenya. मैं भी वही चाहती। Njyewe nibyo nshaka. Ndebera ejo hazaza hanjye hameze hate. Uyu mukobwa we bamubwiye ngo wa mukobwa we, weho ubuzima bwawe na condition urimo ntabwo bikwemerera kugira umuntu n'umwe mukundana, ngo icyo uzabona ni uburibwe gusa. Kubera iki babimubwiye? Uyu musore arangije arabwira ati: "Wa mukobwa we, kumpa ikiganza cyawe ngo nkurebere ejo hazaza hawe, bishobora gutuma mbona n'ibindi utashaka ko mbona." Kuko umusore nk'uyu nguyu kumuha ikiganza cyawe ashobora guhita areba abahungu mwaryamanye, abo ujya ubeshya urukundo, ibintu byose ababibona hibi, akamenya uwo uri we. Umusore aza mu kiganza cy'umukobwa, amenya uyu mukobwa ejo hazaza he hameze hate. तुझसे हाथ देखे हैं मैंने। Nabonye ibiganza byinshi, हाथों की लकीरों में तारे ariko imirongo iri mu biganza byawe idekowe n'inyenyeri nyinshi. देख रहा हूँ। Ni ubwa mbere mbonye inyenyeri ziri mu kiganza cyawe. चलकर Wirinde, तारों के इस जाल में फंस inyenyeri zirabesha. Umusore ari kureba mu kiganza cyawe, abonamo inyenyeri, akifashisha inyenyeri kuguhanurira. Arabanza aramwiga, arebe ejo hazaza h'uyu mukobwa. Love line में बहुत Ikigaragara, mu rukundo rwawe harimo udukabyo twinshi n'akavuyo kenshi. प्यार तुम्हें ढूंढ लेगा। Urukundo nirwo ruzakwishakira, पाने के लिए तुम्हें ariko urwo rukundo numara kurubona लड़ना पड़ेगा। uzarurwanirira. वो 6 फीट के आसपास है। Uzakundana n'umusore muremure pe, twin भी ureshya na Rocky. Ikindi, weho n'uwo musore muzabyara abana b'impanga, हरी तरह। nk'uko nawe uri impanga. Wumve. Life line. Reka tujye ku by'ubuzima bwawe. तुम्हारी life line तुम्हारी तरह है। Ubuzima bwawe bumeze nkawe, ufite ubuzima bwiza pe. तुम Turashize. लोगों को जीने का Ikindi, utuma abantu bagira impamvu yo kubaho. Umukobwa arumirwa. अपने 40th birthday Niwuzuza imyaka 40, hospital खोलने का indoto zawe wari ufite zo kuzafungura ivuriro ryawe uzazigeraho. Umukobwa arikanga. Year में Niwuzuza imyaka 74, जिस medical award uzakira igikombe cy'umuganga witwaye neza ku isi, uzaba ushaje. Umukobwa arikanga. Umusore amubwira ati nuzuye. Umukobwa yahise atangira kuva amaraso mu zuru, amaraso agwa mu kiganza. Hey! Umusore akimubwira ngo niwuzuza imyaka 74 uzahabwa igikombe kigaragaza ko wabaye umuganga mwiza w'ibihe byose, umukobwa yahise ava amaraso mu mazuru, yikubita hasi. Prerna, umusore yahise amuzana kwa muganga igitaraganya muri rya vuriro umukobwa akoramo. Prerna, turashize. Uyu mukobwa afite ikihe kibazo? Wibuke bigeze kutubwira ngo uyu mukobwa condition irimo ntabwo ikwemerera gukunda umuntu n'umwe, ngo icyo uzabona ni uburibwe gusa. Ni amagambo yabwiwe na oncle we, ariko uyu musore yamubwiye ati uwo mukobwa we wuzuye ubuzima. Turashize. Bisobanuye iki? Yamugejeje hano kwa muganga, arikanga. Uyu mukobwa dukundana wagwan si bya birwara njya numva baba bafite barakuye mu bisaza. Ku musore yatangiye gukeka, mumpimire, mumpimire.